dushimiye Imana ko Imana yabanye nanjye, nawe yabanye nawe, yarakurinze nanjye Imana yarandinze uyu mwaka wose. Imana yabanye natwe, turayishimye kandi Imana nihabwe icyubahiro. Imana yagize neza kukurinda, Imana yagize neza kundinda, yakurindiye abawe, yakurindiye abana, yakurindiye famiye, yakurindiye umuryango. Dushimiye Imana ko Imana yabanye nawe, kandi Imana yarakwimanye, ni ukuri Imana yaratwimanye. Hari byinshi byaduhigaga, hari byinshi byigaga ubugingo bwacu, ariko Imana yabanye natwe, turayishimye. Imana y'amahoro ni ishimwe, ni ihabwe icyubahiro. Yakurinze cya gihe, yakurinze uko ari uri, yakurindiye muri bya bitaro, yakurindiye ahakomeye, yakurindiye ibyago n'amakuba, ikakurinda ibyago n'amakuba, ikakurinda gupfa, ikakurinda guseba. Ni ishimwe, ni ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo dusenge, hanyuma tumara gusenga tuganire ijambo ry'Imana, kumuka Imana atushoboza, kumuka Imana tuyobora. Mana, tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye ko banye natwe, tugushimiye ko waturinze, tugushimiye ko wabanye n'ababyeyi, wabanye n'abagabo, wabanye n'abakobwa. Turagushimiye wagize neza. Hari byinshi byaheze ubugingo bwacu, hari byinshi byaheze ubuzima bwacu, ariko wabanye natwe. Turagushimye, tuguhereje icyubahiro. Watubereye Imana, wadutsinda ibyago n'amakuba, wadukuyeho za karande, wadukuyeho umuruho. Ibyashaka kutwica ntabwo byatubonye. Turagushimye, nuhabwe icyubahiro. Mwami mwiza, nushimye, waraturinze tugejeje kuri aya matariki, turi amahoro. Turagushimye, nushimwe, nuhabwe icyubahiro. Uwiteka, fasha buri muntu wese dukurikiye muri kano kanya ahabwe umugisha nawe. Imbaraga z'Imana zimubeho, ubwiza bw'Imana bumubeho. Uhembure buri muntu mwese. Tugushimiye ko tugeze muri bino bihe, tukatugeze muri gihe cya Noheli, umwaka tukatugiye gusoza amahoro. Nushimwe, nuhabwe icyubahiro. Imbaraga zawe niziganze, ubwiza bw'Imana buganze, umwuka w'Imana utike muri byose. Tugushime kuri Imana ikumwe natwe muri byose, mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Ijambo ry'Imana muri Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice byaho 45. Turasoma iri jambo ry'Imana. Hari ijambo ry'Imana, turi ku murongo wa mbere, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 45. Ku murongo waho, turi ku murongo wa mbere, turi ku murongo waho wenda nk'uwa gatatu. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro ko yakwimanye. Nanjye kanyimana, nihaye ikakwimana, ikabana nawe, ikakurinda ibyago n'amakuba, ikakuzigama, ikagukuraho imigambi y'abarozi. Uyu munsi ukaba uri guhumeka. Imana ni ishimwe, amen. Reka dusomere ijambo, kandi dushimiye umuntu wese wabanye natwe muri uno mwaka, wadusengeye, watugiriye inama, waduhuguye. Imana imumugisha umuntu wese wagiye dusengera, kandi ndabifuriza Noheli nziza umuntu wese. Imana imuhe Noheli nziza na bonane mu izina rya Yesu. Ibi ni byo Uwiteka abwira Kuru, uwo yimikishije amavuta, ati: ni we fashe ukuboko kw'iburyo, nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Imana ishimwe. Ku murongo wa kabiri, nzakujya imbere ahataringaniye maringanize, nzamenagura inzugi z'imiringa, n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Imana ishimwe. Gatatu, nzaguha ubutunzi buri mu mwijima, n'ibintu byihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye yuko ari njye Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe, uri mu izina ryawe, ari njyewe Mana ya Isirayeli. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro.
bibiri avuze ngo ibi nibyo uwiteka abwira ku uwo yimikishije amavuta. Imana ishimwe, niwe mfashe ukuboko kw'iburyo, niwe mfashe ukuboko nkamuneshereza amahanga amuri imbere. Imana igufata ukuboko ikuneshereze amahanga akuri imbere. Niwe mfashe ukuboko nkamuneshereza amahanga, nzakujya imbere. Haleluya. Niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga amuri imbere. Icya kabiri, nzakujya imbere ahantu hataringaniye maringaniza. Imana igufata ukuboko muri iyi minsi, Imana igufata ukuboko muri uriya mwaka, igufata ukuboko mu buzima bwawe, igufata ukuboko mu mibereho yawe, igufata ukuboko n'abana bawe, igufata ukuboko umuryango wawe, nirangiza iringaniza hataringaniye. Imana ishimwe, Imana iringaniza hataringaniye. Ni wowe fashe ukuboko kw'iburyo nakuneshereza amahanga akuri imbere. Nzakujya imbere ahantu hataringaniye maringaniza. Imana ijya imenya ibintu bitaringaniye, yamara kumenya ibintu bitaringaniye ikaringaniza. Ijya imenya ahantu shitani yagiye itega ibinogo umuntu w'Imana yagwamo. Imana igenda imenya ibinogo by'abadayimoni. Imana igenda imenya ibinogo by'abarozi. Igenda imenya ibinogo, yamara kubimenya, yamara kubyitegereza, ikagenda iringaniza ahantu hataringaniye. Imana ishimwe, Imana twizeye niyijya igenda iringaniza. Izi binogo abadayimoni bayigumaho gutega, izi ibyo shitani guteze mu buzima bwawe, izi ibyo guteze mu rugo rwawe, izi ibyo guteze mu kazi kawe, izi ibyo guteze muri uku kwezi, izi ibyo guteze ahazaza hawe, izi ibyo guteze muri uriya mwaka, Imana ikujya imbere igenda iringaniza hataringaniye. Lopere fariyama. Mu bihe bikomeye, mu bihe by'ibigeragezo, mu bihe by'amakuba atandukanye, Imana ikujya imbere iringaniza hataringaniye. Nzakujya imbere, Imana ikujya imbere muri uriya mwaka wa 2022. Imana ikujya imbere iringanize ahataringaniye. Ahantu hataringaniye ijuru rirahazi. Ahantu bitameze neza ijuru rirahazi. Ahantu bitameze sawa ijuru rirahazi. Ahantu hataringaniye, hadakeye, hatameze neza, ahantu hatameze neza ijuru rirahazi. Ariko sinimo Imana iringaniza aho hatameze neza. Nzakujya imbere ahataringaniye maringanize, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma, zabicamo kabiri kugira ngo dekwasi nibandora. Muri uriya mwaka Imana ikujya imbere mu byo uzakora. Imana ikujya imbere mu kazi kawe, Imana izakujya imbere mu bana bawe, Imana izakujya imbere mu mishinga yawe, Imana izakujya imbere muri bizinesi yawe, Imana izakujya imbere. Kandi Imana izagukomereze mu gakiza. Imana izakurinde ibyatuma usubira inyuma. Imana izakurinde ibyatuma ucika intege. Imana izakurinde ibyagusuzuguza. Imana izakurinde ibyakunabura. Imana ikujya imbere iringanize ahataringaniye. Amen. Nzakenyuruza abami kugira ngo ukingurire inzu. Imana ntigibura uburyo, Imana ntigibura inzira, Imana ntigibura ahantu ica ngo ikenyuruze. Imana izakenyuruza abami kugira ngo ukingurire inzugi. Kandi amarembo ntazugara. Yewe kuri we, Imana ikujya imbere. Umaze igihe ubabaye, umaze igihe ufite agahinda, umaze igihe ufite ibikomere, umaze igihe ufite umubabaro, Imana ikujya imbere mu bihe bikomeye, mu ndwara z'ibyorezo, mu makuba, mu bukene, mu madene, mu bibazo,
by'ubuzima turimo Imana ikujya imbere, mu mishinga yawe Imana izakujya imbere, mu mibereho yawe Imana izakujya imbere, mu buzima ubayemo Imana ikujya imbere, iringanize ahataringaniye. Elefani Imana ikujya imbere, iringaniza ahantu hataringaniye. Ahataringaniye ijuru rirahazi, ahataringaniye Imana irahazi, ahatameze neza Imana irahazi. Ndagira ngo usengere Imana iringaniza ahantu hataringaniye. Nzamenagura z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Tope elefani Imana iringanize ibyo bikurya, Imana ibigukize ibyo bigutera ikomere, Imana ibigukize aka gahinda ufite, Imana ikaringanize uwo mubabaro ufite, Imana igukize ibyo bitutsi kuriwo, Imana ibigukize izo nyuro, Imana izigukize iki gikomere ufite, Imana ikigukize. Kandi mwana w'Imana, Imana ikwagure kurushaho kugeza igihe uzabonera Imana. Ndajya gusengera, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Kuruwe Imana ikujya imbere, iringaniza hataringaniye. Imana iringaniza ahantu hataringaniye. Imana izi mu rugo rwawe ahantu hataringaniye. Imana izi mu kazi kawe ibitaringaniye. Imana izi mu bana ibitaringaniye. Imana izi ku mutima wawe ibitaringaniye. Imana izi ibyo ubanye nabyo utishimiye. Imana izi ikiryamo cyawe. Imana izi imibereho yawe. Imana izi ibitaringaniye. Ariko Imana iringaniza ibitaringaniye. Imana izi agasuzuguruka kakuriho. Imana izi umubabaro ukuriho. Imana izi ubukene ufite. Imana izi loperefa. Imana izi uburwayi bukujengereje. Imana izi ibitambo byatumye ubuzima bwawe. Imana izi uburyo umaze igihe urira. Imana izi imyaka umaze igihe utegereje. Imana izi ibikomere ufite. Imana izi agahinda ufite. Imana izi inyuro zikuriho. Imana izi eremando layi mururiya mwaka. Imana iziringanize ahantu hataringaniye. Kristo aringanize ibitaringaniye. Igisuzuguro cy'abadayimoni kikumva imbere. Imbaraga z'abarozi zikumva imbere. Imbaraga z'abapfumu zikumva imbere. Ibitambo byose bikumva imbere. Imyaku yose ikumva imbere. Urusererero rwose rukumva imbere. Za karande zikumva imbere. Uburwayi bwose bukumva imbere. Erekosini Imana iringanize ahataringaniye. Imana ikurwanire. Imana izakubera Imana. Imana izagutsindire. Imana izaguhagarare. Imana izakubera Imana. Ina erebamu Imana ihagarare ku buzima bwawe. Imana ihagarare mu rugo rwawe. Imana ihagarare mu kazi kawe. Imana igukingire. Imana ivuguruza imbaraga z'abakonikoni. Imana ivuguruza imbaraga z'abarusi. Imana ivuguruza imbaraga za karani. Imana ivuguruza ibyaguhaguruki. Imana ivuguruza ibyahaguruki ubuzima bwawe. Iyere bangone mandora. Imana ihagararane nawe mu kibazo. Imana igwagure. Imana igukingurire inzugi zakinzwe. Imana izikingure izo abarozi bari barakinze. Imana yegezeyo. Imana yongere igukingurire ibyo abakonikoni bakinze. Imana ibivane imbere. Erefari ya mama ibyo bateze mu nzira ngo utazagera uyuje ngo umugambi w'Imana ngo utazasora ku buzima bwawe. Imana ibiringanize. Iringaniza hataringaniye. Igufata ukuboko ikuneshereze. Igufata ukuboko igutsinde. Igufata ukuboko imwazi ibikorwa. Igufata ukuboko ivuguruza imbaraga. Ifufata ukuboko igukomereze mu gati. Igufata ukuboko 2020 Imana izagufata ukuboko ifunga amarembo y'ikuzimu irekura imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. Tope ene mandolai de wakosi ere mandole pai jawari gere fori ya mandolai. Imana iringaniza hataringaniye. Ndajya ngo ngusengere, ngo usengere nawe usengere. Ubwire Imana ngo Uwiteka iringaniza ahantu hataringaniye. Inzugi z'imiringa uzicemo kabiri. Amateka yanjye yahinduriye.
reka ngusengere mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri Imana ifite imbaraga dusengiye kuri uwo nkurikiye kuri uwo mubyeyi kuri uwo mugabo kuri uwo musore kuri uwo mukobwa uringaniza ahantu hataringaniye umenagura inzugi z'imiringa ibihindizo by'ibyuma bikimukabiri 2020 uzamujya imbere ntabwo umuntu yakiyobora ariko uzamujya imbere ababyeyi ntibakiyobora uzabajya imbere abasore ntibakiyobora uzabajya imbere abakobwa ntibakiyobora uzabajya imbere ababyeyi ntibakiyobora uzabajya imbere aha abantu ntibakiyobora uzabajya imbere buri muntu wese ukubaha uzamujya imbere eremandorayi uzajya imbere adukurikiye bari ku migabane itandukanye y'isi uzabajya imbere ngaho buri muntu wese umushyigikire ukuboko kwiza kwa mwami kuganze kuri muntu wese kandi mwami imbaraga z'uburwayi zikurweho amaraso Yesu Kristo navuguruze imigambi y'abakonikoni tugushime kuri Imana ibikoze ukabikora kwiyubahisha ugahindura amateka bikamenyekana ukafatiriteho ukafatamiri imbaraga zo mwijima nushimwe muhabwe icyubahiro muri byose mu izina rya Kristo wa Nazareti amen imana ibagire neza imana iguhimbaraga imana ikurwanirire imana igutsindire ibigeragezo imana ikuneshereze imana ivuguruze imbaraga z'abakonikoni imana iguhagarareho muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo imana igushyikire mu izina rya Yesu Kristo ibane nawe iguherekeze muri byose mu izina rya Yesu amen.